Umwana wanjye rero yapfuye incuro eshanu. Arapfa ubwa mbere, apfa ubwa kabiri, apfa ubwa gatatu, apfa ubwa kane. Ku nshuro ya gatanu. Izo nshuro yapfaga se, yarapfaga akazuka. Yarapfaga akazuka. Yesu we. Umwuka warashiraga ukabona ari ikunga, umuyari irambuye wanahina ukuboko bikanga, wahina ukuguru bikanga, wagarura n'umutwe bikanga. Ku nshuro ya gatanu. Ku nshuro ya gatanu, mbona nananiwe. Nubwoba burantaha aga muno nahoraga negetse mu gatuza nubi mvune ndayumvaga kubera guhora mwiyegetseho none rero kuri yo nchuro ya gatanu ndaneshwa yego neshejwe ndavuga ngo ubungiye kumusiga munzu nje kwiyahura zapfurwe nanje mfukwanje ntindananiwe ariko umutima gukunza iki imana ariko imubiri wanje ugira intege nke nubwoba noneho ndagenda nja mu marimbi Wenda ndabona marimbi gagize gute gasamye ndinjemo hagiririmira. Yego. Ubwa sigaye rero nanje urupfu ruranyanga ndagaruka mu rugo. Njewe najaga guhaha nk'utwo kurarira. Yego. Naja guhaha utwo kurarira. Noneho nasaguza ngico giceri cya 50. Ntese ko nta tuvuta ngira naja kugura tuvuta. Nahagera batumpereza nagira ngo nishure intoke zikanga kugira gute kubumbuka. Noneho ngiye kuja kubona mbona numva ijwi riri kumbwira nguze umugore w'igipfu ndavuga nti oya mukwereke igo ngiye kuja kubona mbona ninjye ubambye ku kibambasi insa n'umweru nguzajura aja kunsenga usagutsa uzisiga ari njewe ukukomoreye bakunze ba TV mwagiye kwirirwa mumeze neza turashima imana ko turi kumwe namwe kandi mudukurikira iryo ni ishimwe ry'Uwiteka kandi tuzahora tubashimira kandi natwe ntabwo tuzabatenguha tuzakomeza tubazanira amakuru aryoshye kandi ku gihe ameze neza muri kumwe n'umuhungu wanyu Jonah Brezius reka dutangiye n'umutumirwa wacu imbere yacu turabona umutumirwa w'umutate muraho kaka yego umeze neza murashima Uwiteka turi kumushima amen amen egeza akamikoro gakya kumunwa Ndabona rwose urizihiwe. Rizihiwe kuko mfite Yesu. Ufite Yesu. N'abavandimwe. N'abavandimwe. Icyo ni cyo kwishimira cyane kandi n'ishimwe ry'Uwiteka rikomeye cyane. Hari ukuntu uri kuvuga mu Uwiteka cyane. Reka dutangire twiragize Uwiteka. Mana yacu, mana nziza data wa twese mu ijuru, uri igitangaza kandi uri mwiza, waratsinze ntabwo watsinzwe. Waranesheje ntabwo neshwa izina ryawe nirihabwa icyubahiro uri umukozi w'umuhanga rero Kristo iki gikorwa turimo ntaba ari twe izina ryawe rihabwa icyubahiro turi imbere y'amaso yawe nk'abagaragu n'abajakazi bawe turagushimye izina ryawe nirihimbazwe Mana nyirijuru rero dusengeye igihugu cacu dusengeye n'ibindi bihugo kandi dusengeye abababazwa n'umubiri kandi dusengeye abari mu nzu z'imbohe Rai God amina Yesu Kristo Nukuru witeka mana nyirijuru turi imbere y'amaso yawe waravuze ngo ntabwo uzaduhana kandi ntabwo uzadutanga impfubyi ahubwo uzaturengera waraturengeye rero dukomerewe turushe turemerewe none turi imbere y'amaso yawe turi kuvugana n'ubwoko bwawe hirya no hino mana kuko waturinze twaye tugaragara nk'abatari abantu ariko uje tubabandi izina ryawe nirihimbazwe Rentre ere do payani kuwa. Ah Jezi meni ya tuta igodre vesham. Mana turi imbere yawe. Mwizina ryawe ryera. Kristo Mesia uratuzi n'amazina yacu. Ubu bwoko bwawe. Bavuye Kigali bageze ni Musanze. Rambre ve mene kugira ngo duhuze. Mana nyirijuru n'ubushake bwawe. Ngaho Kristo witeka mana nyiringabo. Mana dusengeye. Nabo turi kuvugana nabo. Nubwo tutabareba. Wewe urabareba. Ayuwe ni wewe wabahaye. Umutima w'imbuwe w'imbabazi wabarinze corona ubarinda ibyorezo biteye baracari hari bazima natwe turi bazima izina ryawe nirihimbazwe urakoze kuri umukozi w'umuhanga rero dusengeye abarwayi bacu mubona mu izina ryawe ryera kandi Kristo witeka mana nyirijuru turabizi mana ko hari abafite umutima w'imbuwe uwiteka mana nyiringabo ayuwe rabe nishavone feki wakuwa amina ravaya ashikuwa mene tayiro vayikode urakoze Kristo
ngabo bana natwe mana utugirire neza ugere hirya no hino ugere hanze ugere mu Rwanda mana urengera abakwiriye kurengerwa intore zigutakira ku manywa na nijoro uje ubana natwe ibihe byose twirukanye imbaraga za shitani twirukanye imbaraga z'abazimu twirukanye imbaraga z'abadayimoni duhamagaye ubutware bwawe kugira ngo ubane natwe mu bikorwa kugira ngo ubane natwe mu byo tuvuga kugira ngo ubane natwe mu bufasha mu izina rya Yesu tubane nawe ku mutima w'imbabazi urakoze ibyo byose kubyumvise kandi kubikoze waravuze ngo abazajana nawe gutabara abandi nibo bazagaba na rentreve umugisha w'Imana ngaho rero Kristo Mesia uratuzi kuturusha mana uzamaritiro y'amaraso uzamaritiro y'amazi uzinyama n'imiseke n'imishokoro bitugize ariko twe dukaraba inyuma ariko ntabwo tuzi bibumbiyeho urakoze kuri umukozi w'umuhangare dutungishije ubuntu muri byose tugusabye bikeya ibyinshi bidukubira ku buntu mu izina rya Yesu amen haleluya amen mana ishimwe rero ndi umubyeyi imana yagiriye ubuntu narindushe ndemerewe ndushe ndemerewe mbonye Yesu aranduhura arantabara nari nsuzugurwa iheze muziko nta mbesi ndutamenyekana ariko Yesu amazina yanje nitwa Nyirampoze Mbizi Vestina Vestina tate urashima Imana kandi biranagaragara ndi gushima Imana kabisa okay haro ushobora guhita ko yibaza ngo ese kuki turi kumwe nawe kuki twaje kukureba mu byukuri uyu mukeshuro tubona imbere yacu afite ishimwe rikomeye cyane hari impamvu twaje kukureba hani Musanze impamvu nyamukuru nawe umva ushimwe witeka mu bintu byose yagukoreye ku myaka ufite ntaze wenda tutagiye no kugarukaho cyane ishimwe umva rikomeye cyane witeka yagukoreye cyane uvu ngo watangira n'icya 10 n'ituro n'iki ishimwe nashimira uwiteka Imana nyiringabo nuko mu bikomeye nahuye nabyo yanyongerereye iminsi yo kubaho amen n'ubu maze iminsi ndwaye n'ubu ndacarwaye amen ariko noneho mu mwanya wo gupfa yagiye ambwira ati nkongerereye iminsi yo kubaho none iminsi yo kubaho yarayongereye ubu nashoboye guhaguruka mva mu buriri nirirwaga mu rugo ariko nashoboye guhaguruka Imana ishimwe ndi kuyishimira ikindi ndi gushimira Imana rero nuko yampaye umutware ungwiriye ubwo noneho rero kabandwara akandwaza uko ashoboye nkabona ntantaye nje nyine akagumiza akababazwa n'ubuzima ndimo ntanduke ntankubite ibyo nabyo ndabishimira Imana njye ni agaciro cyane ikindi nshimira Imana rero yampaye urubyaro abana bangahe nabyaye imbyaro 10 umwe yarapfuye nsigarana 9 wapfuye n'uwa kangahe n'uwa 10 n'uwa 10 ni ubucura ni wapfuye oya wari muhererezi wari muhererezi niwe wapfuye ni bari abakobwa n'abyabahungu barindwi n'abakobwa batatu abahungu barindwi n'abakobwa bangahe batatu ubwo rero hapfuye umukobwa muto mu bakobwa yarapfuye ni byiza cyane wenda birumvikana ko ufite umuryango mugari urashima Imana uragaragiwe ufite n'abuzukuru ufite n'abuzukuru bangahe ni nka 12 ufite abuzukuru 12 dutoya ni dutoya ese hari intero cyangwa wenda hari akantu kari kwamabara muri ino minsi bari kuvuga ngo nta myaka 100 kari akantu kavuga cyangwa n'ubwa mbere ukumvisha niho ngumvise ngo nta myaka 100 ngo n'ubundi ngo bakore ibiki n'ibiki byaba ibiki n'ibiki ngo n'ubundi reka tubikore ngo nta niri ngo n'ubundi ngo nta myaka 100 tuzamara ibyo bintu bivuga iki ako ndaho ndakumva ariko mu bantu hari abantu nja numva bari kuvuga ngo basenge nanga bateye gusenga ngo mbese ngo mu iki gihe hari uzamara imyaka 60 nanga akageza mu 100 iyo koko nabyumviseho ariko noneho kimwe gusa rero iyo dukoresheje gukiranuka tukiringira Imana yacu n'imyaka 100 n'indi yageramo cyane kubera kwishimira Imana kandi tugakora ibyigize gute ishatu ese wenda twumvije ukomaza cyane ku ijambo ry'Imana na Bibiliya byibuze nk'umukozi w'Imana cyangwa wenda nk'umuntu wagaragaye muri Bibiliya waramye cyane cyangwa mu buzi yamaze nk'igihe kingana gute Yeremiya yamaze nk'igihe kingana iki buriya rero
ari uko umuntu ayoborwa ariko wenda hakaba hari igihe ugiye kuvuga ukagira gute ukavuga ukaza gutungurwa sibyo buri ijambo ry'Imana ihorwamo Yeremiya harya yamaze imyaka 300 none ubu ngubu twe turavuga ngo nta n'imyaka 100 okay nari nkomoje kujyanya na iki gihe n'ubundi ntago ndabijya kure muri abo abuzukuru barabonetse bava mu bana bawe bya byose warashyingiye narashyingiye warashyingiye abantu b'ubukwe barigiye barijana bagiye barijana ariko reka wenda tuvuge ngo hari indi mvugo uri kugivugwa ngo ntagikwe ngo ntagikwe umuntu wakoze igikwe ngo bayadohotse ibyo bintu wowe urafata gute nk'umubyeyi umuntu wakoze ubukwe ngo bayadohotse ngo yego ahubwo wakoze ubukwe aba yabonye ishema utabukoze kubera yuko umuryango uba wagutse ateye imbere urakoze cyane kari akanyuzemo amashimwe ni menshi abana cumi na ba abana icumi abuzukuru cumi na babiri ibyo byose uragaragiwe kandi utewe ishema no kuba wenda warashatse okay Mary wanjye uri kuri yawe TV wisanzure ugubwe neza ushime uvuge imana uyihimbaze uvuge ibyo wakoreye byose aka niko kanya kawe amen murakoze haleluya amen imana ishimwe rero kandi ahabwe icyubahiro kadusome abakorinto ba kabiri bice bitandatu umurongo wa cyenda abakorinto ba kabiri bice bitandatu umurongo wa cyenda abakorinto ba kabiri ibice bitandatu turasoma ku murongo wawo w'icyenda ibice bitandatu ku murongo wawo w'icyenda niho tugiye gusoma imana itugirire neza ku murongo wawo w'icyenda baravuga ngo dutekerezwa ko turi abatangirire dutekerezwa ko turi abatamenyekana nyamara turi ibirangirire dusa n'abagiye gupfa ariko dore turi bazima dusa n'abahanywa ariko ntitwicwa dusa n'abababara ariko twishima iteka dusa n'abakene nyamara dutungisha benshi dusa n'abatagira icyo bafite nyamara dufite byose ku murongo wa cumi n'umwe aravuga ngo mwabakora intumwe akanwa kacu karababumbukiye umutima wacu uragutse ntimubyigana muri twe ahubwo mubyigana mu mitima yanyu ubwanyu nuko ndababwira nk'abana banjye namwe mwaguke kugira ngo mwiture nk'uko mwagiriwe ndababwira nk'abana banje kugira ngo mwaguke mbiture nk'uko mwagiriwe amen shimwe rero yego twaguke mu ijambo ry'Imana twaguke mu butumwa bwiza twaguke mu kutaganya kandi twe mbese twaguke ku bw'umwuka wera twaguke tugira abavandimwe hirya no hino twaguke dufashanye twirinde ishari twirinde uburyarya twirinde inzangano ahubwo dukundane dufashanye dutezanye imbere Imana yo mu ijuru itugirire neza mwakire ijambo ry'iki ry'Imana urakoze cyane tugiye kubona nawe turi mu mwuka wera kandi turi no mu mavuta mukecuru wacu rero kaka mama mubyeyi wacu reka dukubite tubangura duhite tugana ku rubyaro rwawe hari ubuhamya wenda wowe ufite ku rubyaro rwawe ni nk'ubuhe ubuhamya mfite ku rubyaro rwanje wumvishije iri jambo turi abakene yego turi abakene mu mubiri ariko turi abakire mu mwuka amen yego cyane muri abo bantu icumi rero ndi umukene nari mfite akazu kanuru tukarara dusa naho tugerekeranye
ariko noneho abana bakemera ubukene ntihagira uwo baja kwiba muri abo bana mbonaga abantu bari kuja kuriha ariko nje nta mwana nari narihiraho ngeze iki gihe amashuri oya bibye barwanye okay urukuvuga ngo wenda yakoze urugomo yibye yagize ate kuko ariko bemeye ubukene bwacu naba ndi gusenga hagira nugira nubona aho banitse yagira ngo aje gukora amasaka ngo ndakurega akabararorereye nta mwana nari narihira mbonaga abandi bari kuriha ariko ndabafite ntabwo ari uko hari ibyo mfite mfite uturi muto tubiri ariko twarabareze turabakuza kugeza na n'isaha nta n'uwundi nari nagura tungishijwe na manu y'iki y'imana gusa iryo ni ishimwe ry'Uwiteka amen ubwo rero ni ishimwe rigeze gute rikomeye rikomeye cyane hari abafite imirima bafite n'ubutunzi bafite n'amatungo n'inka kandi bafite n'akazi ariko abana babo bagahora barabarihira buri munsi ukumva induru ziri kuvuga ariko iwanje ntanduru yari yavuga y'abana kubera kuja ku karago ngafata iry'uburyo ngasengera ibihugu byo hanze ngasengera iby'u Rwanda ngasengera abana banje ngo be kuzankoza isoni kandi ndi gusenga wakijijwe ryari muri 95 ibyo byose iyo umuntu akizwa umuntu akizwa afite ahava ese ubundi wakijijwe iki ikintu nakijijwe kuva mu bwana bwanje mu buzima bwanje numvaga nta mutima mubi mfite ntabwo nagiye gukizwa ubusizi bw'isoni nanga ngo nje gukizwa uburozi nanga ngo nje gukizwa iki ahubwo njewe nagiye kugira ngo nje ndumve ijambo ry'Imana kandi nsenge rinduhurire iki umutima kubera ntari nakizwa narage nabagaho mu bwigunge noneho ugasanga mfasha ahantu ngiye kurira noneho nkifuza icatumye mba umugore noneho ngongera ngahindura amaso ngasanga mu bwana bwanje n'ubundi ndindushe data yapfuye kera simuzi ubwo noneho n'ubundi nabona ukunda abandi bari kuja gukorera amafaranga bakigurira ico kwambara njewe nkabura ico kwambara ngo ndi gukora mu kwacu mama wanje ntagira ati uyu mwana abandi bari kuja gukorera amafaranga none ari gukora mu rugo reka ngira ico mumarira narushe kare ngeze no kumugabo iwabo bari bakize nawe nsanga yavutse mu bakobwa gusa nsanga nawe baramufashe ngaca abakobwa buriya yatangiye gushaka udufaranga ari uko ngezeyo noneho nabwo yayashaka bakamushoma ubwo bigeze igihe rero tujaho ubukene buratuzunguza noneho ubukene butujunguje ahasigaye umugabo akaje arafata ukundu akaja kwirira ahantu runaka wenda ngo nk'iwabo nje ngasigarana n'abana mu nzu tukaburara nari mfite babiri tukaburara akagaruka akaza akaryama ariko twebwe tumeze nabi umwana umwe nkamupfurika muno munda kugira ngo muhumekereho n'undi nawe nkamukuruza ukuboko ubwo noneho ubwo nkabaho akaza nkamwihorera ntanduru ntaki naja kumva nkumva ari kwitotomba ubu se nubwo mvuye kurya ndi kurya iki byo kapfa ntariye ngo warya umugore atariye n'umwana atariye ngo ubundi ndi iki ngiyinda nuko kabari kavuga noneho nanje nkihorera ku mutima ngavuga ndi siyonyine yibaye babimuhaye akabizana tukabisangira ngumiza kubaho mu mibabaro nabwaca mu gitondo karyamisha abana nabaryamisha ukabona munda hagize gute munda hatebeye hafashe ku mugongo nkabaryamisha bakagira umuriro ukagira ngo ni malaria atari malaria ngasuka hana amazi gakaregaho ari ukubera inzara kandi ndi mu rugo rugize gute rukize ubwo noneho ahasigaye rero nanje bukahakaba igihe mbataye mu nzu nkagenda nkaja nko kwa masenge nkagenda ntazimiye nkagenda meze kwakunda abantu bacaga inshuro nkananirwa kubaza inshuro ahubwo nagusanga mu murima nje nkagukoresha naba ngiye gutaha nkabona urampfukiye nuko nkaza nkagaburira gupfuka gapfukire gutekerera umuntu noneho nkaza nkagaburira abana twaba tukirimo nkaja kwa ba marume noneho nkamera nk'ugiye kubasura n'ubundi noneho ubwo naba mbasuye nabo naja kubona nsezeye ntabasabye nta namaganya n'ababwiye noneho naja kubona ngabona baramberekeje n'ubundi nabo bantekereye ubwo noneho mba mu rurwo nuko hari nabona umuntu ugiye gutera nk'imigozi y'ibijumba
nkagenda nahenga bari gutonda imigozi nkagenda nkaja gutonda imigozi nanje nkikorera urutwaro nataha bakamba utujumba jumba two barobanuyemo ibinini bagiye kugurisha bakamba utwo dutoya tunuru kabari twonzana kaduha abana tukatuzingazingira mu gasafuriya tukabudukucu abana bagakucagura bakaryamaho ngaho Mary, hari ukuntu wenda amashimwe ni menshi Uwiteka wavugwa imirimo y'Uwiteka bwakira bugashya bwakira bugacya rwose ariko ufite urubyaro ufite bucumi niwe wagiye kunyumva bucumi yaratabarutse ariko byo byose ufite amashimwe menshi mu rubyaro cyangwa urushako rwawe hari umwana ushobora kuwufiteho wenda nk'ubuhamya cyangwa n'amashimwe y'umwe ariko cyane kurushaho hari ikintu wabitubwiraho nakibabwiraho uwo mwana yapfuye inshuro itanu noneho yitwa Iradukunda Olivier yari uwa kangahe mu barabana cumi yari uwa karindwi ubwo rero yararwaye araremba agapfa akazuka nkaja mu bitaro agapfa akazuka yapfuye inshuro itanu bigeze igihe negeka mu nzu noneho bakavuga bakora mu kwaha bakumva harimo akantu bakavuga ngo ntabwo kari kakonoka ariko ukabona ni umupfu ariko kugeza iyi saha ndabona umwana ari muzima Imana yakoze imirimo n'ibitangaza izura n'abapfuye kubwo gusenga Imana yo mu ijuru yagize neza inzurira umwana iryo ni ishimwe rigeze gute rikomeye amen ubwo rero rwose Ezekiel mu kibaya c'amagufa yumye naramubonye mubona ku mwana wanje yararwaye asigaza uruti rw'umugongo mbese ukabona ntabwo ari umuntu nyina arapfa agenda azuka agapfa kagenda azuka none ubu ngubu ariho ni muzima nibyo ndi kubishimira ese ubundi yararwaye cyangwa byemeze bite ari yararwaye uburozi uburozi bwoko ki hari uburozi bw'ubutamikano hari bya bindi bavuga ni iby'ibitamikano bari baramuroza kiri agahinja ibitamikano bya bindi batamika abantu nibyo yari yararwaye byitwa ni birozi bamuroze ngo niba ari bisanza bamuroza akivuka akivuka nose harantu yaribwaga byemeze bite yararibwaga hehe yaribwaga umubiri wose akaribwa no munda akaje arafata intuza ibera karihekenya ryawe se cyaryanje akarifata karihekenya kigira guca bigeze igihe mbonye rigiye nko gucika ngafata umunduza umujishi w'induza w'ingobyi hauzingazinga akaba ariko nshira mu menyo mu kanwa akaba ari wahekenya ni kugira ngo ataca ibere nuko rero yavutse ryari umwana 2002 yavutse 2002 wakijijwe muri 90 ese nk'umukozi w'Imana wari ufite agakiza ntabwo washoboka warabibwiwe cyangwa bya bindi nyine by'Uwiteka none si waba nari mbizi ariko ntabwo nzi igihe bamurogeye wari ubizi ko uzabyara umwana agahura n'ibyo bigeragezo wari wabwiwe ryari nari narabibwiwe muri uwo mwaka yavutsemo wabwiwe gute nabwiwe gute si twebwe dusenga hari ukuntu tubibwirwa tubizi nyine we ubutumwa bw'Uwiteka abakozi b'Imana bakubwiye ngo uzabyara umwana ugende gutya na gutya azapfa cyazakira byezagenda azapfa inshuro nyinshi ibintu nk'ibyo byabakubwiye gute nta wabimbwiye ni jewe byiciriyeho Uwiteka akubwiye gute yambwiye yuko ngiye kubyara ari ku mwana nkamubyara afite iki aka nkamubyara gahita ahura n'ikibazo ikibazo rero yahise ahura naco ariko ivuga ko izamurinda ntabwo byaje bigutunguye abasenga nico dukundira gusenga nta kidutungura hari ugupfa akazuka wavuze ngo inshuro itanu inshuro itanu abarapfuye arazuka ese hari ugupfa ubundi yabaga yageze kwa muganga bakamubika ese ni wowe wabonaga ko yashizemo umwuka byagendaga bite oya habaga ari kwa muganga bumwe namukuye igisenyi yapfuye ageze nka hano ageze ahitwa mu ruvunda hariya arazuka tuja hano mu bitaro Musanze nuko nabwo agezemo ava mu mubiri n'ubundi ndaheka ndaza ageze mu rugo arongera arazuka nuko ubwo guco nibyo nabagamo ndongera mujana mu bitaro byo hirya y'iwacu mucanika nabwo arongera arazuka na yabaga guca ari ku bitaro kubera Imana hari icyo yari yaramuvuzeho rero ko agomba kuzahura n'icyo kibazo ariko akabaho aracariho ibyo ndi gushimira Imana rero
Muri izo nshuro eshanu zose yapfuye, muri izo nshuro zose eshanu yapfuye wenda bya byose hari umunsi ashobora kuba yarapfuye utazibagirwa. Byagenze bite uwo munsi? Uwo munsi rero ntazibagirwa. Naravuze nti kundwajije igihe kirekire birancanze, ahasigaye mana ngiye kwiyahura, wenda musige ndagenda nja hehe, ndagenda nja mu marimbi gari hirya y'iwacu, ndavuga ngo wenda nabona mirimbi ryasamye ngo wenda rigahita rimira, ibibazo byanje bikagira gute bikagabanyuka. Ndavuga ndi wenda naje muri ayo marimbi nasanga hari ryasamye, ndi nkarijamo ti nkarigita ti mibaba rimajije kumbana myinshi, nuko rero ahasigaye njamo nshaka iryamira ndaribura, nshaka nuko nja kwiyahura nabyo ndabibura, kuko narimaje guteseka cyane ubwo yapfiragaho guco, nta uri kunkurikira, nta data, nta mama, nta mabukwe, n'umugabo wanje nagenda ntankurikire, mbese nyine ngo avuga ati wenda madamu yagiye kuvuza. Ubwo rero nibyo ngibyo nagize gute nahuye nabyo. Yarapfuye bwa kangahe icyo gihe ufata ikimazo cyo kujya kwiyahura? Ku munota wa nyuma. Nari nsindiwe ku munota wa nyuma. Wari utsinzwe wananiwe. Ariko mu nshuro eshanu yapfuye azuka, iyo nshuro yapfuye ugahita unanirwa ukumva umubiri wawe kugoye, ugafata ikimazo cyo kujya kwiyahura, yari ku nshuro ya kangahe? Yari inshuro ya gatanu. Inshuro ya gatanu. Ibyo byose ashobora kuba ari umwana uhekwa. Nari n'ubu ujya kwiyahura wagiye wenyine cyangwa wagiye mujyanye? Nari nsize murambitse guca, nari ndaja guhotora se. Nari nsize murambitse mu nzu ndigengagiza ngo mfe nje nyine nawe azapfurwe. Hari umuntu wabiganirije ugenda? Njewe? Oya. Ugaruka se hari umuntu wabiganirije? Nawe ntawe nabiganirije. Iyo ugiye kwiyahura ugasezera ntabwo uba guciyahuye. Ntabwo nje nari ngiye mu marimbi rero kugira ngo ndebe ko hari iramira ndaribura. Ubwo nawe nari musize aryamye ngo azipfire urwe nanje mfu rwanje. Ngeze aho rero Imana irongera irangarura mba mu rugo, ndongera ndarwaza mbona arazu abaye muzima. Hari ukuntu abantu basenga baba batari bonyine bari kumwe n'Uwiteka, cyane cyane abantu bakiriye Uwiteka kandi bamenye agakiza, bakiriye agakiza, bamenye igisobanuro cyabo ku Uwiteka. Uwe kuki wananiwe icyo gihe ukaganzwa n'iryo jwi rya Satani ryo kwiyahura? Nanje ndi kukubwira yuko narananiwe bya kimuntu, ariko noneho naniwe bya kimuntu Imana irongera umwuka w'Imana uhoraho, urongera ugira gute umpumekeramo, mbona ibyo nari ndi gukora atari byo, nguhamba kamera aho zisuka kuki ku rutugu, ahasigaye ndagenda ndongera mpeka umwana wanje, ahasigaye ndagumiza ndahorahoza, ndi kwihana, ndi gusenga, none aracariho nanje ndacariho. Imana ntabwo yabyemeye ko mpera mu marimbi yankuyemo irangarura ndeba umwana, ariko nari naniwe. Yehu nawe yaragerageje ageragejwe, umugore aramubwira ngo ihakane iyo mana yawe ngo wipfire. Ubwo noneho ati waba mu bagore b'abapfu, nanje nageze aho nsanga ndi umupfu ndagaruka nsaba Imana iki? Imbabazi, mfata umwana ndagumiza ndamurembera, ndagumiza ndaheka, ndagumiza ndihangana, none arahari nanje ndacariho. Niyo mpamvu najaga no mu isoko, buriya nari meze guco, ntacyo kurya ngize gute ngira, nta n'icyo kwambara ngira. Ikindi gikurikiyeho naje mu isoko ngiye guhaha, nta n'utuvuta nari ngira, nari nsa n'umweru. Naje mu isoko ngiye guhaha, hasaguka agaceri, noneho hasagutse nk'igiceri nkegura nkagenda nkaja mu isoko nkaja kubacuruzaga amavuta, ababwira ngo nimumpereze amavuta ya 50. Icyo gihe habaga uducupa tunura ubusa twa 50, bakampereza bari kukampereza nkabona igipfunsi kigize gute kirifunze. Noneho ngashaka ukuntu kirabumbuka bikanga, noneho ngashaka uko birakirabumbuka bikanga. Amafaranga baguhaye igiceri cya 50, wamara gufunga igifunsi baye guhaye, wabumbura bikanga? Njewe najaga guhaha nk'utwo kurarira, naja guhaha utwo kurarira, noneho nasaguza ngico giceri cya 50, ntese ko ntatuvuta ngira, naja kugura utuvuta, nahagera batumpereza nagira ngo nishure intoke zikanga kugira gute kubumbuka. Noneho ngashaka ikizibumbye kikakomeza nkakibura,
none ubwo bigeze igihe nagenda ngeze ngo hariya haruguru ku muhanda navuye kubona arindagura nawe nkabona intoke zigize gute zirifunguye none se we barukukuroga yari rubaje impande yari urwaye yari iki ntabwo nabimenya gusa ni umugambi w'iki w'Imana umugambi w'Imana watumye ujya kwishyura amavuta ndee hari igihe uwishira hejuru wenda tuvuge n'urwo rugero mbifashemo ukagenda ukaja gutanga Imana imbere hari igihe Imana ivuga iti bakwikose ikose ni njye uzagira gute uzari gukura rero nganaja kugura guco ikaba yari igishaka kugira wenda ngugo mwera gube gundiho noneho nahasigaye nanje nzabone amashimwe uvuga citwe ishimwe amen kubera yuko yari yaravuze ngo uzaje uraja kunsenga usakura nasaba gutuvuta nkubuweho nkakubwira umbu tuvuta two kwisiga mu gitondo ngiye gusenga nawe ikindi gihe uzamutuvuta two kwisiga Imana irambwira ngo nkubujije kongera gusaba iki amavuta go kurutoki nzagusiga ku giti canje nkaja rero nkabyumva gucu noneho ngiye kuja kubona mbona numva ijwi riri kumbwira nguze umugore w'igipfu ndavuga nti oya mukwereke igo ngiye kuja kubona mbona ninjye ubambye ku kibambasi insa n'umweru ngo uzajura aja kunsenga usagutsa uzisiga ari njewe ukukomoreye nuko rero ngeze aho none ubu ngubu amavuta ndayabonaga kwisiga byo kurya nabyo mbibonera ku gihe kubera Imana ntabyo mba nejeje nta naho mba mbikuye ariko manu yo mwijuru irangaburiraga nkanyurwa ntabwo nzi kuja gusabiriza n'ukwicara aho ngaho ngasenga Imana nasenga Imana ikabona ndi gusengera abantu ngasengera ibihugo ngasengera igihugu ngasengera abababaye ngasengera abarwayi asigaye naja kuja kubona nkabona manu y'Imana igize gute irangaburiye nta kindi nuko mbayeho Imana ishimwe ndi kuyishima kubera yuko yangijije iki inzara ubu ngubu mbese buriya n'imboga ntazo nabonaga ariko noneho uko mbayeho ndi gushima Imana niba nkuga umunsi nabwiriwe ku mugoroba wenda ndarya niba naburaye ejo mu gitondo nzarya Imana izagukoresha ikoresha uyu nirire urakoze cyane nishimira iki Imana numve ko ndi umukire urakoze cyane kadusubira inyuma ho gatoya umwana wawe abapfuye ku nshuro ya gatanu arangije ujya kwiyahura kubwo bikunaniye no kwihangana no kumuntu umubiri urakunanira n'undi nahise ari kumusaba bavuze ngo mwami umubiri urananiwe ariko umutima urashaka wumvaga unaniwe kubwo umubiri ariko umutima wowe ushaka uwiteka wowe ufashe ikimezo cyo kujya kwiyahura ese uwo mwana kuri iyo nshuro ya gatanu agiye kwiyahura byaje kurangira bitese yaje kubaho ese ubundi yarasengewe ese ubundi byagenze bite nkimara kumva umubiri ugize intege nke naragarutse ndihana ndagumiza nkomeza gahunda zanje zo gusenga ndagumiza ndamusengera nkaja murarana ku karago nkamwirirwa naho ngasenga nkabwira Imana mana ndengera mana ngiriza umwana ibintu ngibyo nkayibwira mana sindi umurozi mana sinanga abantu uwiteka ndengera ni wa mugore urushuremerewe ndengera ahasigaye nagiye kuja kubona mfata akanyomoro ndagakamura nkuramo imbuto ndamuha kara turagenda turega mu kanwa noneho ngiye kumva numve turamanutse ndongera ndabikora ngeza umuntu mu ruhande muhanibere ahasigaye umwana mbona arazutse mujana ku kigo nderabuzima ntago babyoroshye ubuhamya nk'ubu ngubu kubwakira umwana wawe abarapfuye bwa gatanu ubu ugiye kwiyahura mbagiye kwiyahura intege nke zije z'umubiri ariko mu mutima nkunze Imana nyuma yaho gakeya ubu utangiye kujya ujya guhaha n'iki usanga amafaranga wakishyura akanga kuva mu kiganza kubera ukarwara umwera ntabwo biba byoroshye kugeza ubu ngubu umuryango wawe n'uwo mwana bimeze bite umuryango wanjye n'uwo mwana turaho turi mu bukene ariko turi gushima iki Imana ubwo rero baja ku ishuri naburayo kubarihira bakagaruka bakicara mu rugo nyine turaho mu bukene ariko mu bukene buri gushima iki Imana tudafite ubwihebe ngo bizame mbese turi muri bizamera bite ariko twishigikirije ku mana Imana yakora imirimo n'ibitangaza tukabona barize naho ubundi bahora basigingira kubera ubukene
ariko noneho ntago baje kwiba bakaza tukifatanyiriza hamwe tukavuga imana tukabona burakeye ariko ubushobozi bwo kugira gute bwo kubarihira simba ubone nuko rero nkaja mu mubabaro uyitwa kuvuga ntabana banje babuze ico kubarihira kandi bari bafite ubwenge ngasenga ngasenga none ubwo ngubwo no gusenga abana nabo bamaje kwiyakira banyuzwe nuko tubayeho ariko abaturebye hanze baravugaga bati bariya nabakire ati bariya nabakire ubwo rero banjira no mucicira cyakangaye cyagatatu kubera kunkurikirana ngo ndi umukire kuko ntari kuja gusabiriza ndi gusaba imana munzu tuzandindira abana be kuja kwiba nanjye uzandinde kuja gusambanira ibiryo uzandinde nanone kuja kwiba uzandinde no gufata ibiguzi by'uburozi ngo ndoga abantu mbona amafaranga ubwo rero ubu ngubu njewe mfite icumba cy'amasengesho mu rugo abantu bafite ibibazo baraza tugafatanyiriza hamwe tugasenga ubu nuko hari kuba hatoya baba baje gusenga bamwe bakaburaho bakwirwa n'abapasiteri barabinyemereye umuntu uri kugenda baravugaga bati waje kuriya mubyeyi akagusengera nuko mbayeho rero ntakundi mana umwe urakoze cyane tugana ku musozo wenda hari ikintu wabwira abakurikiye yawe TV kubyanye no wenda no kuba umuntu ashobora kuba yakiganyira ku bibazo runaka ku rubyaro ku rushako ku byisi agafata icyemezo cyo kujya kwiyahura cyane ko bineza cyane cyane cyangwa bikunze kubaho cyane muri iki gihugu cy'u Rwanda mu minsi ya none yo kwiyahura kubera impamvu runaka wabwira icyo abo bantu icyo nababwira nuko twafatanya tugasengerana tugasenyera ku mugozi umwe tukifatanya nk'abavandimwe tugafashanya noneho bakagira icyo bamfasha kuri abo bana ntabwo bajaga kugera gute bariga ariko bakabura ni forome bakabura n'amafaranga ya minerivare bakicara mu rugo tukicarana ngasenga ariko akumubiri kakagira gute kakaza ariko ngongera n'ubundi nkikomeza kumana ntibizaba kwishaka ubwo nuko rero ndi kugira ngo tuzafatanyirize hamwe dusenge abo bana bazabone minerivare na ni forome urakoze cyane abo tubwira barumva ariko icyo twabwira kugera kure siko gupfa mwari kumwe n'umuhungu wanyu Jonah Brezius ni yawetv.com mugeho musome ibinyamakuru byose turi mu Rwanda rw'abandi bandika mugende musome n'amakuru yizewe ku gihe yawetv tuba twabagereye mu ntara ahandi hose hatandukanye amakuru nakagaruka murakoze wakoze kubona natwe tate naba hano nomero za telefone nabo bakaje baranse cyane rwose 078 078 27 24 7 25 baje baransengera dufatanyirize hamwe gusenga kutuzanira ibyiza wasubiyemo 078 078 yego 27 yego 24 yego 7 25 urakoze cyane wakoze kubana natwe yego